ubungu ubigiye kirageze ngabantu bari benjoyinge baryoshye baryoye bumve baryoshye ubuzima apandi ibintu byo kwirwa abantu bakururana ni hasi n'ibindi hejuru no ubu igihe cyari kigeze ngo twenjoyinge twumve turyoherwe n'ubuzima ubwo gutera imbere ntabwo ari abantu bavuga ngo ntabwo bavuga rumwe n'ubutegetsi so yewe mu myumvire yanjye cyangwa mu gitekerezo cyanjye numva ibyiza nabaho mfite abantu banjarenjinga kandi ntabita abanzi nkaba bakancarenjinga gusa kugira ngo bintere imbaraga zo gukora ariko ntabita abanzi kuko icyo gihe icyo bakora iyo waba utuye I Remera uravuga uti ngiye mu mujyi aho ngaho rero ugiye niyo waba utuye Gikondo niyo waba utuye Nyabisi niyo waba utuye Kimisaga niyo waba utuye mu Gasyata uravuga ngo ngiye mu mujyi aho ngaho rero ubugi uzankore ubushakashatsi nawe ugende umuryango ku wundi ubaze uzasanga 50% by'abantu bacururiza mu mujyi ni abantu bacuruje ubuconco ni abantu bacuruje ikarito ni abantu bacuruje ubunyobwa ni abantu bacuruje utuntu n'utundi nujya kubireba rero urasanga kuri ubu it is not possible to do like that ntago bibaho ntabwo bishoboka ntago ushobora kwifata ngo ucuruze ubunyobwa ushinge ikarito numara kuva ku ikarito ujye kuri butike nuva kuri butike ujye kurangura Dubai it is not possible ah wenda uko igihugu kigenda gitera imbere niko na strategy yo gushaka amafaranga zihinduka muranyunganira ku bantu bashobora kwihangira imirimo ukavuga uti ntangije akantu niyo waba wararangije ukiga principe na principe ukiga how to manage money how to save how ukaba warize tu ntabwo byoroshye urajya kureba ugasanga umuntu atwaye moto imyaka 10 ataragura indi moto akayitwara imyaka 10 ariko ataragura indi moto umuntu ugasanga atwaye nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ubundi wa TV online uyu ni umwanya mwiza tugiye kujya tuganiraho tukaganira ku bintu bigiye bitandukanye tukazajya tuvuga ku bintu bitandukanye cyane cyane bireba ubuzima bw'abaturage ubuzima bw'igihugu tuzaturebera ku bintu byinshi bigiye bitandukanye tubisesengure tubivugeho hanyuma tunarebe icyakorwa tuzabatumiramo abantu bagiye batandukanye rero bazajya baduha inama inararibonye abahanga mu bigendanye n'imibereho ya muntu abahanga mu bigendanye n'ubuzima rusange bw'abantu abahanga mu bigendanye na politiki n'ibindi bigiye bitandukanye abahanga mu bigendanye n'iyobokamana abo bose tuzagenda tubabazanira babaganirize ndetse babashe kugira ngo batugezeho ibintu byiza kandi byadufasha kugira ngo twiteze imbere cyane cyane rero ibyo bintu byo tuzatwibandaho cyane cyane buri munsi rero tukazatubaha updates z'icyo tuzatubakorera ndetse buri munsi tukazajya tubagezaho ikiganiro nk'iki ngiki mugiye kujya mukurikira cyane cyane kuri YouTube channel yacu Umubavu TV online nta kindi rero bigusaba usibye gukora subscribe ku kabuto kari hasi k'umutuku kora aho hasi ukore subscribe hanyuma ukore no kukazogera kugira ngo ibiganiro ni tujya tubishyiraho bijye bibasha kuhita bikugeraho ako kanya uyu munsi rero turibuze kuganira kuki uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyitwa social economic development nicyo kintu tugiye kwibanda izo turibandaho cyane zigaragaza social economic development mu baturage mu gihugu uburyo iba sustainable kuri ku bantu bose batandukanye mbere y'uko rero tugira tuvuga ku bindi cyangwa se tugaragaza ibintu 10 bishobora kukwereka ko abaturage cyangwa se igihugu gifite social economic development cyangwa se uburyo abaturage babayeho mu buryo busange uburyo basangiye uburyo barya ibyo uburyo bakora uburyo binjizamo amafaranga uburyo mbese ubuzima bwabo buri kuri balance cyangwa se buringane cyangwa se bavuga ngo aba baturage ni abaturage bateye imbere ni igihugu cyateye imbere ibyo nibyo tugiye kwibanda tubuze kugaruka ku bintu 10 bibigaragaza ushobora gushingiraho ukavuga ngo iki gihugu gifite iterambere kandi iterambere
ry'abantu bose by'abaturage. Nibyo rero turi buze kwibanda, turagenda tugaragaza izo fact, izo factors zishobora kugaragaza ko igihugu kiri social economic development. Nabwo dushobora kuvuga social economic development tutabanje kuvuga neza what is this, niki, kugira ngo n'abadukurikiye babashe gusobanukirwa neza icyo ni cyo kuvugaho icyari cyo. Social economic development, it is a process of social economic transformation in society. I can repeat again. It is process of social economic transformation in society. Ushobora kubiza ukundi, ushobora kwisobanura ukundi, ariko mu buryo rusange, mu buryo ushobora kwexplika icyo iyi social economic development nuko nguko. Process ni urugendo rw'imibereho n'ubukungu mu guhindura sosiyete iyo ari yo yose. Aha ngaha ntabwo turi buze gufokasinga ku gihugu runaka uyu munsi, wenda mu gihe kizaza tuzajya tubivugaho. Icyakora dushobora gutanga ingero tugeze kuri puwe runaka, tukatanga ingero dushingiye no ku byo tubona, byo twumva, byo tureba, byose tukabishingiraho tukavuga duti iki gihugu kiniki gishobora kuba kiteye imbere muri ibi ngibi, tukabitangaho urugero. Ariko ikiganiro cyacu ntabwo ari ugufokasinga cyane cyane ku gihugu, nubwo turi buze kugira kimwe tuza gutangaho, turi buze kugenda dutangaho ingero muri bimwe byagiye bitambuka hirya no hino, ndetse n'ibyo tukomeza kugenda tubona hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye. Nk'uko rero tumaze kubibona uburyo social economic development ari process, ari urugendo, ni uburyo bwa social economic transformation in society, that is social economic development. Hari ubundi buryo ushobora kubisobanuramo utandukanye, ariko turakoresha ubu ngubu muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Aha ngaha rero nituza kuvuga factors zishobora kutwereka ko social economic development ihari, turavuga icumi zonyine, ushobora kuba hari izindi nabuzi, ariko uyu munsi turibanda ku icumi zonyine. Icumi twibandaho rero, iya mbere tuvugaho ni level of technology. Ibi ngibi bigaragaza neza neza igihugu ko gifite social economic development. Igihe level ya technology iri high cyangwa se iri ku kigero ugereranyije n'ibindi bihugu bitandukanye, ukabona ko ikoranabuhanga mu bintu bitandukanye, twatanga nk'ingero mu buryo bwa goods service cyangwa se mu buryo bwo guhana gutanga serivisi, uburyo bwo kugura ibintu iyo bikoresheje ikoranabuhanga, cyangwa se hakaboneka uburyo bwo kwivuza mu buryo bukoresheje ikoranabuhanga, hakaboneka uburyo kwiga bikoresheje ikoranabuhanga, mbese muri sekta zose z'igihugu runaka ziri zibanda cyane cyane zikoresha cyane cyane ikoranabuhanga. Icyo gihe tuzabona yuko social economic development iri hayi iri igaragara ko icyo gihugu giteye imbere, icyo gihugu abaturage bacyo bateye imbere, icyo gihugu nta kibazo kindi kirimo, bose bamajije kwihaza mu biribwa iyo bakoresha iki ikoranabuhanga muri serivisi. Kuko icyo gihe baba savinga money, igihe bakoresha ikoranabuhanga cyane baba basavinga money, baba baribyaza umusaruro. Ikoranabuhanga rero riba rizana ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ahangaha iyo ni puwe ya mbere duhereyeho kuri level of technology, tujye kuri puwe ya kabiri yitwa level of entrepreneurship. Ahangaha ndaza kwatindaho cyane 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 nshingiye kuri experience nagiye mbona cyangwa se no ku bindi bindi bigiye bitandukanye. Dutanze nk'urugero mu gihugu cyacu hari gahunda nziza bashyize mu burezi, abantu bose bakwiye no gushima, nziza yitwa entrepreneurship. Ni isomo ryitwa entrepreneurship rihera mu mwaka wa mbere seconde ndetse na primaire, baba bararyize uburyo ushobora kwihangira umurimo, ku buryo ushobora kurangiza umwaka wa gatandatu primaire ushobora kwihangira umurimo ukawukora. Ni byiza, ntacyo bitwaye, ni n'igitekerezo cyiza. Noneho
from senior 1 to senior 6 uba wiga entrepreneurship kwihangira imirimo from senior 4 to senior 6 muri mu masection yose wakiga isomo rya entrepreneurship ni kuru principal ni isomo wiga muyani masomo libaringanya nani masomo makuru muri section wafashe yariyo yose prestation ni ikintu kiza ariko kigamije iki icyambere ni ukurwanya ubushomeri mu rubyiruko rugwika kugira ngo ama umuntu wese wize abashe abashe kuba yakwihangira imirimo ye kwiga ahanze amaso kuvuga ngo ngiye gushaka akazi ka leta ngiye kwiga nzabona akazi no iyo myumvire abakiyifite byaba ari ukwigiza nkana ariko isi abasohoka barangiza secondaire badakomeza university abakomeza muri kaminuza abakomeza muri za masters abakomeza muri za PhD abo bose hanze habarahari ni benshi ubaye rero ugifite imyumvire yo kumva kugiye gukora ushaka akazi ko kugira ngo uje mu biro wicare ushaka akazi ntago cyaba ari igitekerezo cyiza nta nubwo nanakugira iyo nama yo kugira ngo utekereze gutyo so bivuze ngo rero icyo gitekerezo kuba ari cyiza ariko ndagira ngo ngaruka akantu gato cyane nkavugeho kuko ni ikintu abadukurikiye muri kano kanya bashobora kuvuga bati icyo kintu twarakibonye kuko n'ubu ngubu kirahari ntabwo uri kubeshya nge nditangaho urugero kwihangira umurimo muri kamera yanjye ntabwo ibintu byo gukorera abandi ntabwo byagiye binzamo cyane nagiye ngerageza guhanga utuntu turimo umuntu akadukora ariko imbogamizi zihari kuri ubu ngubu no mu kwihangira imirimo ari nacyo abantu bakwiye gutekerezaho cyane ubusanzwe tugaruka mu mibare gatoya imibare mu mwaka w'2022 u Rwanda rwari rufite abaturage miliyoni n'400,000 nibo bari mu Rwanda mu ibarura ryakozwe reka tugaruke ku mibare gatoya cyane cyane reba ku gihugu cyacu mu ibarura ryakozwe muri bibiri abaturage byagaragazaga ko abaturage igihugu gifite ari miliyoni 2,400,000 niba nibuka neza ni 2011 nibwo ibarura ryakozwe rigaragaza ko abaturage mu Rwanda kuri ubu ngubu niba atari 2013 kuri ubu ngubu abanyarwanda ari hafi miliyoni 12 bigaragaraga ko buri kwezi abaturage biyongeragaho kabiri n'ibice 6% mu by'ukuri iyi mibare ntabwo ari imibare mitoya uvuye kuri miliyoni 2 ukajya kuri miliyoni 10 na uhita wumva ko harimo ikinyuranyo kinini 84% by'abaturage batuye mu cyaro bivuze ngo 16% batuye mu mijyi icyo gihe leta yashyizeho uburyo bwo kugira kapitali y'umujyi wa Kigali nka capital of investment nk'umujyi w'ishoramari cyangwa se w'ubucuruzi uko wabifata uko ariko kose ariko niko icyo gihe guverinoma yabitekereje hanyuma inashyiraho indi gahunda ya second city yo gushyiraho indi mijyi yunganira Kigali ya kabiri kugira ngo byibuze umubare w'abantu batuye mu mujyi usarangamwe kuko abaturage benshi usanga batuye mu mujyi wa Kigali kandi ukabona ko mu buryo bwo kuzamuka baza mu mijyi bwagiye byiyongeraho kugera kuri 4.5% so ukabona rero ko iyo mibare ari imibare minini bisaba ko haboneka ibindi cyangwa se ubundi buryo bwo gusetinga uburyo abantu bajya mu mijyi bagabanyuka cyangwa se bagahera mu yindi mijyi kuko iyo urebye usanga imijyi ishobora kuzagira abaturage benshi kandi iyo itaguka ni nabwo usanga
umujyi wa Kigali bagerageza kuwagura agasanga bakizaho izindi izindi ibindi bice byunganira umujyi wa Kigali. Aho banashyizeho rero Second City imijyi yunganira umujyi wa Kigali murayizi irimo za Muhanga, twafata nka Nyagatare, twafata umujyi nka Rubavu, za Musanze n'indi ndumva igera muri itanu imijyi yunganira umujyi wa Kigali na za Rusizi zirimo n'indi ihari ubona ko bari guteza imbere ndetse bakayegereza ibikorwa remezo kugira ngo byibuze n'aba bantu bava mu cyaro bajya mu mijyi be kuza Kigali gusa ahubwo bagire n'ahandi bajya iyo mijyi ibe itera imbere. Mu by'ukuri rero iyo urebye kuva mu 1978 kujya mu mujyi byazamutseho 4.6% kugera ubwo twafata nko kugera muri 2012. Kuva muri 2012 kugera muri 2020 byagaragaraga ko kujya mu mujyi bizaba bigeze ku kigero cya 35%. Abo bantu rero baba baza mu mujyi nta kindi kintu kiba kibazanye. Ni uburyo baba bashaka kuyibwa kugira ngo baze Kigali biteze imbere babashe kugera ku iterambere nk'uko biba bimeze. Ahangaha rero turi kuri puwe ya kabiri mu bigenda mu cyo twakwita muri turi kurebera hamwe fact ziri za social economic development nizo turi kurebera tugeze kuri factor ya kabiri ariyo level of entrepreneurship. Twahereye kuri level of technology tugeze kuri level of entrepreneurship. Ahangana niho nicyo turi kurebera cyane cyane. Nari ndimo nshaka gutanga aka example gatoya k'ibintu bishobora no kubangamira entrepreneurship cyane cyane nagarutse kukuvuga uburyo leta y'u Rwanda yafashe amasection yose abantu biga muri seconde bashyiramo isomo nka entrepreneurship nka kuru principal nk'isomo ryo kuvuga ngo nurangiza unuzirwe uhanga amaso leta cyangwa abikorera batangiye akazi kabo ahubwo nawe ubwawe mu nyigisho ubona uzahite wishingira uwawe murimo uzahite wihangira uwawe murimo nicyo ngicyo bivuze ndetse n'umukuru w'igihugu yagiye bigarukaho cyane mu ijambo yagiye ageza ku baturage yagiye bigarukaho cyane aravuga ngo twihangire imirimo buri muntu wese ashake ikimutunga muri zimwe mu ntego guverinoma ifite nuko kugera muri 2020 zero tolerance corruption nukuvuga ngo nta kintu na kimwe gishobora gutuma ruswa idakumirwa 100%. Ariko noneho nta bushakashatsi nakoze ngo mbe mfite imibare ifatika ariko amaso bajya bavuga ngo ijisho ry'umunyamakuru niyo ryajya burya ni kamera rirareba hari ibintu byinshi tubona ku buryo udashobora kwemera ngo wemeze ko iyi gahunda yagezweho ya zero tolerance corruption no ntago bibaho kuko nujya kureba urasanga kwihangira umurimo muri iki gihe biri very difficult it is not very easy birakomeye cyane gute niba ushobora gufata urugendo muzabikoreho ubushakashatsi ngewe naragerageje ntago naragerageje ndabaza ndareba more estimation ndareba nsanga abantu batuye mu mujyi wa Kigali rwagati hariya aho twita mu mujyi niyo waba utuye I Remera uravuga uti ngiye mu mujyi aho ngaho rero ugiye niyo waba utuye Gikondo niyo waba utuye Nyabisi niyo waba utuye Kimisaga niyo waba utuye mu Gasyata uravuga ngo ngiye mu mujyi aho ngaho rero ugiye uzamurere ubushakashatsi nawe ugende umuryango ku wundi ubaze uzasanga 50% by'abantu bacururiza mu mujyi ni abantu bacuruje ubuconco ni abantu bacuruje ikarito ni abantu bacuruje ubunyobwa ni abantu bacuruje utuntu n'utundi nujya kubireba rero urasanga kuri ubu it is not possible to do like that ntabwo bibaho nta nubwo bishoboka ntabwo ushobora kwifata ngo ucuruze ubunyobwa
ushinga ikarito numara kuva ku ikarito ujye kuri boutique nuva kuri boutique ujye kurangura Dubai it is not possible ah wenda uko igihugu kigenda gitera imbere niko na strategy yo gushaka amafaranga zihinduka muranyunganira ku bantu bashaka kwihangira imirimo ukavuga uti ntangije akantu niyo waba warangije ukiga principe na principe ukiga how to manage money how to save how ukaba warize tu ntabwo byoroshye urajya kureba ugasanga umuntu atwaye moto imyaka icumi ataragura indi moto akayitwara imyaka icumi ariko ataragura indi moto umuntu ugasanga atwaye igare imyaka icumi gusa nta kindi bimufasha ni ukwishyura verisona ni ukwishyura umusoro ni ukwishyura ni ibintu byinshi utuntu n'utundi noneho ugasanga umuntu kugira ngo aziteze imbere azave kuri revenue umwe ajye ku yindi ntabwo bishoboka kubera uburyo bw'abantu bamukonsoma amafaranga yose afata byari bikwiye ko leta yicara igatekereza ikanareka avuga itari ko twashyizeho iki kintu cyo kwiga entrepreneurship ariko reka dushake kuko niba gahunda ya leta ari uguhanga byibuze imirimo 12,000 ku mwaka imirimo mishya izari mishya ntago mperutse ntago ibisinabishekinze ngo ndebe menye ngo imibare igeze ahangaha n'ahangaha n'uru rwego bigezeho so ntago nabicekinze ngo ndebe ariko ntekereza neza ko ibi bintu bitari izi ntago byoroshye abantu namwe mujye muri comment mushyireho comment mutubwire ese murabona ibi bintu bimeze gute biroroshye very easy or ndabeshye so ariko njyewe ntago ndi kubivuga nk'ibintu nagiye nkurikirana n'abanyamakuru nabo turareba iyo tugenda turareba ubuzima rusange turareba turatekereza tukareba tukavuga duti ibi n'ibi bikwiye kugenda gutya bimeze gutya usanga cyane cyane abantu banatwikoma cyane ngo turareba gutwa cyane nibyo rero nibyo bitugenza bijya n'amaso y'umuntu yageze ahantu abareba noneho rero wajya kwikureba ukibaza ko turi kwiga guhanga imirimo kuyihanga bikaba bikomeye biragenda bite bizagenda bite ejo bundi mwarabibonye umuntu ajyane yabeshya abanyarwanda muze mbaha akazi mugire gute abantu barahurira bajya kuri convention ariko iya ni sayini ikomeye yo kugaragaza revo y'ubushomeri ahantu igeze mu Rwanda n'ibi n'abantu bakwiye kurebaho bakarebaho bakoroshya ibintu kuko ikintu cyose ugiha igihe ugiha plan ukavuga ngiye gukora iki ariko kirarangira mu myaka ibiri itatu ushobora gukoresha strategy nyinshi zo kugira ngo ukarume abantu ariko ugashyiramo inyoroshyo igihe wabihaye cyagera ukoroshya kuko ntago bibaho gufata abantu ukabajyana convention ugiye uvuga ngo bagiye kubona akazi bagiye kubona amafaranga abantu bagahurwa bakazi ibihumbi n'ibihumbi impamvu ishobora gutuma bari abantu baza cyangwa se ishobora gutuma ukora n'ubushakashatsi nkubona imibare nyayo igaragaza ikintu runaka nuko mu bantu cyane cyane b'abanyarwanda harimo kwitinya no kugira ubwoba niba ubushakashatsi bukorwa bugafata igihugu nk'u Rwanda bukagishyira mu bihugu birimo abaturage batishimye so ni ukubera iki kandi tutera imbere se kuki ibyo byo tutabiteraho imbere ubwo bushakashatsi kuki tutabuteraho imbere twebwe hari ubwo ngubwo se ubwo byaba ari ibiki noneho rero wajya kureba ugasanga abantu kubera kwitinya ntibashobora no kuvuga ukuri ngo bavuge bati twebwe ibintu turabibona gutya kwihangira imirimo very difficult noneho narindi kugaruka ku kintu cyitwa corruption zero tolerance corruption iyo ni ibintu biri mu nyandiko byanditse ariko mujya kureba urasanga kwihangira imirimo impamvu bitanashoboka ni abantu benshi bashaka kurya batakoze bagashaka kurya banyunyuza imitsi y'abandi bari aho ngaho bitwaje ibintu runaka ugasanga bari aho niyo mpamvu uzasanga muri iki gihe ku ibintu byose
ndumva ntago bisobanutse ubona ari ibintu bidasobanutse so wajya kureba rero ugasanga kwihangira imirimo biramutse bidahinduye indi nyito ngo bibe ingiro bive mu magambo bive mu madokima bijye muri pratiko abantu babikoresha babibyaza umusaruro nta hantu turi kugana niba twarabihaye igihe igihe kiratwegere kandi kiradusatiriye ndibuka neza ko twihaye intego zo muri 2020 ubutaha nzasesengura uburyo twihaye intego yo Vision 2020 ikigero tuzaba tugezeho nagerageje gushaka imibare mbona imibare yaho tuzaba tuvuye tuzaba tunageze ariko ndacyakusanya imibare yaho tugeze kuri Vision 2020 yaho tugeze ubutaha nibyo nzagarukaho ariko nzabigarukaho mbere yo kubereka indicators of social economic development nibwo nzavuga kuri iki kintu ubu ndavuga factors of social economic development then another time I will talk about indicators of social economic development nibyo tuzagarukaho cyane tuzagaruka noneho kubimenyetso kubigaragaza ibintu bishobora kukwereka ko igihugu gifite social economic development so ubu ngubu rero turi kugaruka ku kintu cya factors of social economic development arizo turi kurebaho cyane nizo turi kwibandaho tugeze kuri kuya kabiri wenda reka tugerageze gucunguza uburyo umwete kugira ngo izi zose uko ari 10 naziteguye tubashe kuzigarukaho cyane tugarutse rero ku yindi ni investing climate investing aha ngaha iyo ugiye kureba uburyo ishoramari rikorwa mu gihugu bikorwa neza bikorwa neza abantu baza gushora imari bakiyongera akabaho attracting foreigners akabaho uburyo bwo gushettinga uburyo bwo advertising the country so icyo gihe ba investors baraza iyo klima rero yo ari nziza iyo ni fact ikwereka ko social economic development ishoboka muri icyo gihugu cyangwa mu baturage bagize icyo gihugu runaka aha ngaha rero turebye wenda nko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turi ku mwanya mwiza turi ku rugero rwiza rwo kwa attracting the foreigners to invest in Rwanda ubona ko hari politike nziza kandi za attracting the foreigners cyangwa se abashoramari bo hanze y'u Rwanda bakaza gushora imari yabo mu Rwanda nk'iyo urebye hari policy zijyaho cyangwa se politike zijyaho nziza zo gufasha igihugu kugira ngo kibashe kugera kuri iyo level cyangwa kuri iyo kirima ya cyangwa kuri uwo mwuka mwiza w'aba investors kuza kuinvestinga mu Rwanda imari gushora imari yabo mu Rwanda so rero ubona yuko biri ku kigero cyiza tureba nka za visit Rwanda tukareba uburyo gusura bigenda byiyongera uburyo bukera bugenda ubona ko buri ku rwego rwiza rushimishije ibyo rero uwo mwuka yuhari iyo ni factor yerekana ko social economic development ihari cyane iyindi rero tugarukaho ni political climate uburyo umwuka wa politique ubona ugaragaza ko social economic development imeze neza iyo politique y'igihugu imeze neza umutekano uhari ubwisanzure buhari mu gutanga ibitekerezo so ibyo byose iyo bihari ubona ko igihugu kiri mu buryo kiri gutera imbere katuyigarukaho gatoya iyi ni inkinga abantu benshi batajya bakunda kugarukaho cyane bitewe na situasiyo y'igihugu cyacu cyagiye gicamo cyane cyane ubona ibi bintu ari ibintu abantu badashaka kugarukaho no kuganira ku buryo niyo babona ibipfa kubivugaho ubona biri mu buryo buri kashe buri hide ukuntu hari uburyo udashobora gupfa kubibonamo neza ngo ubone abantu bisanzuye kuri iki kintu cya political climate cyangwa se umwuka wa politiki iyo tugiye kureba kuri ibi ngibi iyo politiki y'igihugu imeze nabi ububanyi n'amahanga budakora neza uburyo gutanga ibitekerezo bitari sawa uburyo kuvuga icyo umuntu atekereje ku kintu runaka kuvuga ngo uciye ahanga ariko si byo iyo umwuka utameze neza ntabwo nimwe muri ka cyangwa se nimwe muri factor igaragaza ko igihugu kiri social economic development ariko noneho iyo bitari bitameze neza icyo gihe ntabwo igihugu kiba kiri
kiri kuri uwo murongo. So rero politiko ye iri instability ubona idafashe jegajega itari stability ikaba instability ubona ko social economic ntabwo muri icyo gihugu birimo. Ntabwo ndivuze kuvuga ku bintu byinshi kuri iki kintu kubera ko nzagira umwanya munini no kugitindaho cyane. Aho tuzagenda turebera hamwe ingaruka z'ibyemezo bishobora kugenda bifatwa ku baturage no kuri social economic development. Akaba hari ibyemezo bishobora gufatwa. Burya ni byiza gufata icyemezo ibyemezo kandi binakakaye. Ariko ntekereza ko icyaba cyiza ari ukubifata igihe gito cyangwa se igihe wagenye. Avuga ati reka dufate ingamba zo gukora iki kintu mu gihe kingana n'umwaka. Turaba ibingibi turafunga umwuka tubifunge kugira ngo tubashe kurengera ibingibi nabyo byagaragaye. Ibi tubirengere dufunze ibi. Hanyuma nitumara gufunga ibi birafungura ibi kuko ibi nibyo bikaze cyane kurenza ibidufunze. Aho ngaho ni sawa ariko bifite igihe. Ibintu byo gufunga igihe kirekire bigira ingaruka kuri social economic development, bigira ingaruka ku mibereho y'abaturage, bigira ingaruka cyane cyane ku buzima bw'abaturage. Ni byiza rero kuhiga ibintu igihe bikaba bikarangira. So iki kintu cyitwa zero tolerance corruption ni hataboneka izindi ngamba zikomeye nubwo turi ku mwanya mwiza, ariko ntabwo turi ku mwanya mwiza wo kuba tutagira abandi bawudukuraho. So ni byiza rero kuba dukora improvement zo kugira ngo iki kintu tukigire, kuko buriya mu Banyarwanda habamo ikintu cyo guhisha amakuru. Ugasanga abantu ntibashaka kuvuga ibintu bashaka kubitsinda ku buryo ni wanamubaza yanaburaya kubwira ati naraye ndiye. Ntabwo yapfa kukubwira ko yabwiriwe. Oya, ni bake bashobora kukubwira ati njyewe ariko nabwiriwe tu nabwiriwe. Umubajije uti wariye? Aya ati nariye. Ariko atari hari no kukubwira ati nariye amaze nka gatatu atarya. So ibyo rero wenda reka political climate reka tuvuge ko ari imwe muri elements za factors of economic development. Iyo rero umwuka wa politiki umeze neza, igihugu nta kibazo, kibanye neza n'abaturanyi, ahantu hose wumva nta kibazo, guhahirana byoroshye, ibintu byose mbese bikorwa mu buryo bworoshye, umwuka wa politiki, umutekano, dushima n'igihugu cyacu kuko dufite umutekano, donc n'ahandi hose bikagenda biza bimeze neza, icyo gihe ibintu bigenda neza cyane. Iyo rero ni element ya gatatu ya factors of economic development. Twagiye rero kuri iyo ni ya kane tujye kuri ntuza noneho kuri level cyangwa se kuri element ya gatanu ya factors of economic development. So ya gatanu reka tuvuge kuri system of education, system ya education. Ituvuga system ya education ishobora kuba isetinze neza, hari integanyanyigisho nziza, curriculum nziza cyane zisobanutse zigendanye n'igihe, ariko iyo system igomba kuba iherekejwe n'abantu bayisobanura bafite ubumenyi bafite ubuhanga ubunararibonye kuri icyo kintu, kuri iyo system ya education. Iyo tuvuze rero system ya education tuvuga no kuri kubatanga iyo education level yabo ni iyihe, imibereho yabo ni iyihe, babayeho bate. So ibyo byose ni bimwe mu bigaragaza ni factors of economic development, of social economic development. So ni ukuvuga ngo iyo system ya education iri very clear, iri very nice, iri very prepared, iyo icyo gihe usanga ari ibintu byiza cyane bigaragaza factors za social economic development. Tugeze kuri number 6 cyangwa se kuri element ya gatandatu, aho tugiye kuvuga kuri availability and user of resources, uburyo bwo gukoresha umutungo kamere, uburyo bwo gukoresha ibintu dufite. Tubikoresha gute? Ese ntidukoresha ibyo dufite mu gihugu, tubasha kubikoresha neza tukabibyazamo umusaruro bikaba matsiri kuromiye, bikadufasha kugira ngo tugabanye deficit muri ibyoherezwa hanze, tubigabanye kugira ngo hato na hato
ibyoherezwa hanze bibe byinshi hanyuma biva hanze bibe bike ico gihe twa turi kugabanya deficit ya country tuyi kubishyira ku rugero rwiza ibyo rero n'uburyo nitubona uburyo nituba dufite izi sources tuzibona neza zihari tukazikoresha neza noneho uburyo tuzikoreshamo nabyo biri ni factors of social economic development iyo rero uburyo bwo gukoresha resources mufite mu gihugu cyangwa se matière première mu gifaransa icyo gihe ibintu biba ari byiza ubu ari igihugu gifite ejo heza uvuga uti iki gihugu gifite ejo heza kizagira ubukungu abaturage kigero cyo kubaho nibibatunga bizazamuka ku mwaka so gukoresha rero uyu mutungo kamere nabyo biri mu bintu bigaragaza ko igihugu gifite social economic development financial resources ahantu buryo umuntu ashobora kubona financial resources za gukrea business financial resources ushobora kubona amafaranga yo gutangira business umushinga wawe ibyo byose iyo ubifatikanyije ukabireba usanga ari ikintu cyiza kandi gifasha abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buryo bwo kwiteza imbere mu buryo kugira ngo tugire social economic development izi rero ni factor ni bihushingiraho ugaragaza ko igihugu abaturage bacyo bafite ubuzima bwiza bateye imbere babayeho neza umutungo ubukungu bwabo buzamutse buteye imbere so ibi rero ni bimwe mu bituma igihugu kiba ranked kuri World Bank IMF donc kuri ibyo bigo bikomeye bikora survey zitandukanye cyangwa se ubushakashatsi butandukanye tugiye rero kuri ku mwanya wa munani aho tugiye kuvuga kuri level of saving uburyo bwo gusavinga amafaranga uburyo bwo kubitsa kubika amafaranga ubundi mu buryo ubundi busanzwe iyo uburyo abaturage bafite amafaranga mu mabanki batayafite mu ntoki cyangwa handi ubundi buryo bwa ariko bwose bakoresha bwo gusavinga ushobora gukoresha mobile money ushobora gukoresha Airtel money ushobora gukoresha bank ushobora gukoresha ubundi buryo butandukanye ushobora gusavinga ukoresheje kugura imitungo itimukanwa ushobora gusavinga ukoresheje kugura ibikoresho ariko ahangaha yo tuvuga uburyo bwo gusavinga ni uburyo bwo kubika amafaranga ahantu hatandukanye ahangaha rero wenda nago turi gushaka kugaragaza ranked igihugu cyacu kigezeho ariko reka dutange ingero z'ibyo tubona mu buryo bwo gusavinga n'impamvu yabyo y'ibikorwa n'impamvu yabyo n'icyo babishingiyeho n'urugero nk'ubu ngubu Central Bank cyangwa se BNR yavuze ko yashyizeho imirenge sako uburyo bwo gusavinga mu mirenge nubwo aricyo tuvuga ngo zero tolerance corruption it is very low ntago iri applicable ahantu hose ngo abantu babicekinge neza uzasanga amasako yaribwe uzasanga amasako yaragurijwe amafaranga n'abantu batayakwiriye so uzasanga amasako afite ibibazo bitandukanye ari nayo mpamvu twavuga ngo niba hagiyeho polisi cyangwa hagiyeho ikintu runaka habe follow up habeho gushyiraho follow up ihoraho niba ashaka ajyeyo sekiteri yo gukora follow up ibintu leta iba yashyizeho kuko hari ubwo biferinga mu buryo buri indirect ntiwite buferinga mu buryo umuntu areba ariko bugaferinga gake gakeya ariko ari bwiza abaturage rero aho kugira ngo babike amafaranga yabo mu bimuga bayashyire mu bintu bitandukanye munsi y'umusego nibajyane mu masako iyo niyo gahunda ya sako kugira ngo level of saving yiyongere iyo igihugu gisavinga cyane bigaragaza ko icyo gihugu ubukungu bwacyo buri sustainable for people bukwirakwije cyangwa buri ku bantu bose cyangwa buri ku mwanya mwiza niho nizo za factors zizatwereka niho tuzajya kureba uburyo level y'abantu uburyo babayeho life of standard of living uburyo babayeho niba ari high standard of living cyangwa se niba ari equal standard of living uburyo babayeho niba bungana so ahangaha rero level of saving nayo iri factors of social economic development ahangaha rero kuri savings kwabonye ni uburyo bwo gusavinga nibyo nanagarukagaho gushyira mu matelefoni amafaranga yawe ntubu yafite ariho ubu ngubu tufate nk'urugero nk'ubu ngubu turi mu bihe byo kujya kuri expo abantu bari kwitabira expo nationale
iyi expo harimo uburyo bwo gutafata amafaranga abantu bayagenda n'ahubwo baba bafite ku matelefone ugende ukozeho winjire ibyo ni uburyo bwiza bwo gutoza abantu gusavinga no muntu uza nagiye mbona utwapa twazino company zikora ibintu byo kubitsa no kubikuza za mobile money za Airtel money aho uzasanga buri hantu hose hari nkariya muri expo umuntu yemere kugenda adafite amafaranga afite kuri telefone ikintu cyose akakigurayo nabonye kuri buri stand niba atari zose ariko zirahari nkeya bagiye bashyiraho ahantu uburyo umuntu ashobora kubikuza amafaranga cyangwa kuyabitsa akinja muri expo so rero ahangaha ni tubivugaho abantu banabyumve neza kubitsa amafaranga mu mabanki ni byiza cyane kuko bifasha igihugu mu buryo bwo kugera cyangwa se no gukora ibindi bikorwa bitandukanye amafaranga yabitse atakoreshwa cyane amafaranga BNR itumiza hanze aza gukora aza gusimbura yashaje umubare wabo bagabanyuka tuvuga niba twirirwa dukoresha amafaranga mu ntoki tuyahererekanya gutya handi amafaranga ku ntoki icyo bizatugabanyiriza kuri ekonomi y'igihugu nuko tuzatakaza amafaranga yo kujya kugura andi kuko ntituyakorera mu Rwanda turayagura tuyakoresha hanze kuyakoresha rero niba uyakoresheje niba kugira ngo inote y'igihumbi ikorwa n'ijana ry'amanyarwanda so uguzamenya ko turi gutakaza ijana ku mafaranga yose turi gukoresha ni urugero nanze ntabwo ariko bikorwa kuko ntabwo mbizi I will ask someone who I know that so numva rero igihugu kugira ngo kibe kibonemo icyerekezo cyo kuvuga ngo iki gihugu kizaba gifite ubukungu ni uko iki kimenyetso cya saving ugomba kuba abaturage bafite uwo muco wo gusavinga amafaranga mushyiremo akabaragara mu gusavinga amafaranga ya mu mabanki atandukanye so umubare rero population ahangaha growth rate ahangaha ni naho twanagarutseho ku mibare yo kuva muri bibiri kugera muri 2012 aho kuva muri 2000 twari dufite abaturage miliyoni 2 n'ibihumbi 800 wajya kureba ugasanga muri 2011 dufite abaturage ubushakashatsi bwakozwe survey yakozwe icyo gihe niko yagaragaje ko abaturage bari miliyoni above miliyoni 12 miliyoni 12 hejuru ya miliyoni 12 abaturage none uva muri 2012 ugera ubu ngubu niba atari 13 ngira ngo nta yindi survey iragaragara y'abaturage y'ibaruwa ry'abaturage bishobora kuzakorwa nk'undi mwaka tukabona abaturage umubare w'abaturage ku bwiyongereye n'uburyo bagabanyutse wenda uburyo bwiyongereye niho rero ahangaha uzasanga basettinga ku mwanya rero wa 9 turasanga population growth rate ahangaha ni ubwiyongere bw'abaturage iyi ni factor yerekana ko igihugu gifite social economic development iyo umubare w'abaturage uburyo bwiyongere bwabo ungana gute biyongera gute niba kuva muri 2000 nari muri 2000 kugera muri 2012 ubwiyongere bw'abaturage twari dufite kuri muri 2000 abaturage miliyoni 2,400 muri 2012 abaturage barazamutse cyane bagera kuri miliyoni 12 birasa nk'ibigaragaza ko abaturage bazamutse ku kigero kiri hejuru urebye usanga buri kwezi bariyongeyeho 2.6% ubwiyongere bw'abaturage buri kwezi so rero ntabwo turi gushaka kukarasa igihugu cyacu ahantu kiri ahubwo turashaka kugira ngo tutange nk'ingero zigaragaza uburyo igihugu gishobora kugaragara ko gifite factors social economic development ahangaha rwose nta ni ibintu bigaragara iyo umubare w'abaturage ukwiyongera wagiye uri umeze neza ariko ariko mbivuga iyo umeze neza cyangwa uri ku kigero cyiza pari raporo y'ibindi bihugu icyo gihe ushobora kuvuga uti igihugu gifite kizagira kimeze donc social economic development iri imeze neza cyane aha tujye rero ku cyanyuma social and physical infrastructure. Physical appearance. Cyangwa se uburyo kigaragaramo. Imibereho y'abaturage, uburyo babayeho. Ibi nabyo ni bimwe mu bigaragaza ni factors of social economic development. Ni ukuvuga ngo niba dufite ibikorwa remezo, imihanda, amashuri,
inzu nziza amavuriro ibyo byose abantu bahunywa amazi meza ibyo byose iyo bihari bimeze neza igihugu tuvuga ko kiri cyateye imbere cyangwa kizatera imbere abaturage bacyo bazabaho neza babayeho neza so rero ibi byose nkuko twabivuze icumi wenda niba ari kuri wowe tutatangiranye nkwibutse ko kugira ngo ubundi buryo bundi wakoresha usibye gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ndetse ukanasura n'ikinyamakuru umuvu.com kiri kuri internet nkwibutse ko kandi unashaka gukora kumenyekanisha ibikorwa byawe watwegera ukaduhamagara kuri 0784881213 iyo nimero ya twayifata tukakwamamariza kandi tukagukorera liste ku buryo nawe umva wishimye izi video rero zacu muzaba muzikurikira buri munsi umunsi ku wundi muzaba mugerageza kuzikurikira kuri YouTube channel yacu Umuvu TV online gusa icyo nkwibutsa ni ugukora subscribe hasi ndetse muragenda munakomeza kubibona muri video aho turagiye dukomeza kubibutsa uburyo ushobora gukoramo ushobora gukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Ntabwo ndi buryo rwo kujya mu byo ni ibiganiro nk'ibi ngibi. Kandi tubibutse ko mu minsi iri imbere tuzatuma tumira abantu abahanga n'abaribonye abashakashatsi ibintu bitandukanye muri politiki politiki mpuzamahanga tubabwire uko biha bihagaze turebe mu buzima busange social economic turebe mu buzima busange muri trade tujye muri industry tujye ahantu hose dushobora kureba tukareba tukagira icyo dukora tukiteza imbere aho hose tuzatugarukaho tuzatubibabwira ndagira ngo mbibutse yuko njyewe uri kubagezaho ibi nitwa Nsengimana Theonest aho mbashishikariza kugira ngo mukore subscribe kuri YouTube channel yacu niba rero tutatangiranye iki kiganiro dore ko tumaze umwanya munini tuganira ku bintu bigiye bitandukanye kuri social economic development cyangwa se factors of social economic development twaganiye kuri factors 10 icumi nizo twagarutseho aho nakwibutsa izo twagiye tuvugaho aho twakubwiye yuko level of technology level of entrepreneurship tugaruka kuri investment requirements tugaruka kuri system education tugaruka kuri availability and user of resources financial resources level of saving population growth rates hanyuma tuvuga kuri political requirements tuvuga kuri social physical infrastructure ibyo rero nibyo twagarutseho nizo factors of social economic development twagarutseho ndetse nkwibutse ko ibiganiro nk'ibi tuzakomeza kujya tubibagezaho buri munsi umunsi ku wundi tubabwira uko ibintu bimeze tubiganiraho tubigarukaho kugira ngo ejo n'ejo bundi tuzakomeze kuba aba mbere mu gutanga umusingi wacu kubaka igihugu rero nagiye nkomeza kuganira n'abantu benshi bagiye batandukanye cyane cyane n'abantu numva bafite ibitekerezo bitandukanye n'iby'abandi abantu bavuga ngo ntabwo bavuga rumwe n'ubutegetsi so yewe mu myumvire yanjye cyangwa mu gitekerezo cyanjye numva ibyiza nabaho mfite abantu banjarenjinga kandi ntabita abanzi nkaba bakancarenjinga gusa kugira ngo bintere imbaraga zo gukora ariko ntabise ntabita abanzi kuko icyo gihe icyo bakora hari umuntu ukubwira ikintu afite impamvu yo kugira ngo ibintu bitere imbere icyakora hari n'ababishobora kubikora nabi ku mpamvu zabo bwite ku mpamvu z'amateka bashaka gutwikira ku mpamvu z'ibintu bitandukanye abantu bakabyitwaza bakabikora ariko ubundi mu buzima bwanjye njye numva nabaho mfite abantu banjarenjinga donc ngize amahirwe nababona kuko ninta nababona nakereye abanze kuri njyewe kugira ngo mbashe kubona abantu ibitekerezo bituma mva ku rwego rumwe njya ku rundi twagarutse rero ku bintu bitandukanye twagarutse ku buryo cyane cyane nk'ikintu twavuzeho umunsi twavuze kuri poezi igeraho twavuze icumi ariko izo twakozeho ubusesenguzi bwimbitse cyane cyane nk'eshatu kuri level of technology tunavuga kuri entrepreneurship level of entrepreneurship tunavuga kuri political requirements tunavuga kuri investing requirements so ibyo rero twabigarutseho cyane aho twavuze ibintu n'uwumva iyi video kumva ntabwo nkujije nawe jya kuri comment hasi andika igitekerezo cyawe ndetse unashyireho inyunganizi unavuge ngo hangamwe ari buvuge gutya ubutaha tuzagenda tubikosora ni ikiganiro cya mbere dukoze kuri YouTube TV kuri YouTube tugicishe kuri channel yacu yitwa TV Umuvu TV online TV Umuvu TV online aho ngaho nibwo bwa mbere ni ikiganiro cya mbere turashaka rero gukora ibintu byiza kandi bibubaka
bibubaka bibakura ku rwego rumwe rukabageza ku bindi natwe bikadukura ku rwego rumwe bikatugeza ku rundi so igihugu rero cyacu cy'u Rwanda twagikunda kandi tunifuza yuko cyatera imbere cyakomeza gutera imbere nkuko tubibona mu nzego zose ubutunzi n'ubuki n'imibereho bikaba ibiri sustainable hanyuma tukabaho neza nta kindi ubu ngubu ahantu u Rwanda tugeze urwego turiho nurwo kwenjoyinga life kuryoshya kurya ubuzima tu kuko niba hari abantu bababaye b'abanyarwanda turimo abantu bababaye igihe kinini so ubu ngubu igihe kirageze ngo abantu benjoyinge baryoshye baryoye bumve baryoshye ubuzima apana ibintu byo kwirwa abantu bakururana ni hasi n'ibi hejuru no ubu igihe cyari kigeze ngo twenjoyinge kumva turyoherwe n'ubuzima ubwo gutera imbere ntabwo ari ugukambya agahanga ntabwo ari kugenda dushinga iyo no igihe kirageze ngo turyoshye ubuzima twenjoyinge amahoteli arahari ahantu ho kuryoshya arahari gusuhuka kubera icyo abantu baza kuturyana ibyacu tureba bakaza kurya ubuzima mu Rwanda tureba tugasanga dufite ba mukerarugendo bajya gusura ahantu hatandukanye ubwiza nyaburanga mu gihugu ariko twebwereka da ibyo bintu ntabwo ari byo ahantu tugeze ntabwo ibyo bintu turi kugenda tubirenga ntabwo tugomba kubirenga tukabirenga tugafata iyindi ntera tugafata iyindi ntambwe tukajya mbere tukabaho neza ubuzima bukagenda neza so aho igihugu cyacu rero kigeze kiraryoshye ariko kiryohere bose niko twavuga kiryohere bose abantu bose baryoshye ya reka rero tubashimire cyane kuri mwese nka kuri iki kiganiro kandi kwibutsa gukora kugira gutya hari akamenyetso kameze gutya kora nawe gutya hanyuma ukore subscribe unakora kazogera kari hasi k'umutuku aho hasi aho ngaho k'umutuku none numara gukora kuri ako k'umutuku nta kindi ikiganiro tuzaba tugishyiraho ukibone ni ugutezanya imbere rega ibi ngibi wijya kwirwa uri kureba kuri neza ibintu bidafite akamaro reba ibi bintu nubona bitarimo utubwire tuguhe nawe umwanya ushyireho inyunganizi yawe twe nta muntu n'umwe duheza ntawe duheza tuguha ibintu byose ku murongo ndabashimiye cyane rero mukore subscribe ikiganiro tuzajya dukomeza kukibagezaho umunsi ku munsi buri munsi tuzajya tukibagezaho mbararikene no kuzakurikira ikindi kiganiro turi kubategura cyitwa hari impamvu yo gushima turashaka kugaragaza abantu bafite impamvu zo gushima imana gushima imana si ugushima imana gusa kuko ntabwo washima imana utarakozaho intoki ngo uyifate uyihobere uyumve urabanza ushima abantu numara gushima abantu ubona uzashima n'imana icyo kiganiro ndakibararikiye kugira ngo mubereze kandi rwose n'abantu muba hari impamvu bafite zo gushima imana batwandikire nabivuze kanongere nyitange nimero 0784 8812 1 3 niba mufite impamvu yo gushima imana tuzahera ku bantu twandikire kuri WhatsApp turi ready dufite ibikoresho tuze tugusure tukuganirize tuguhe interview cyangwa se ubwo buhamya butambutse uburyo bumva ubwo aribwo bwose yaba mu nyandiko yaba hehe dufite ikinyamakuru cyandika kandi gikora neza kiri ku rwego rwiza muri ubu ngubu mu Rwanda tutabura kuvuga ko dufite ikinyamakuru kigezweho mu Rwanda cyitwa umuvuduko.com iyo ugisura rero umunsi ku munsi ube update umenya amakuru y'ukuntu ubuzima bw'igihugu cyangwa se ukuntu hirya no hino byiriwe udushya dukoryo utuntu nk'utwo ngutwo reka tubashimire cyane rero turabakunda mukomeze mugire ibihe byiza cyane tubibutsa gukora subscribe inshuti zanjye no kugira gutya kandi niyo wanagira gutya nta kibazo gutya na gutya gutya iratumotiva n'iyi gutya ikatumotiva ntacyo bitwaye kutunenga se aricyo bitwaye ugira ngo nta na kimwe kuko nta si ibintu nzasanga ku isahani ngo mbirye si ibintu bizangaburira si ibintu bizakora ibintu nk'ibyo ngibyo ndabashimiye cyane rero bye bye.